Okay guys, muri no video tugiye kureba ese ni gute ushobora gukora video nk'izi ngizi zisigaye ziri trended cyane hano kuri YouTube na TikTok n'ahandi henshi bacuruza ama video nk'aya ngaya. Kandi murabizi ko ama video nk'aya ngaya ari marinjiza amafaranga cyane bitewe na website za AI. Guys, nimba nawe utaruzi uko bakora video nk'izi ngizi se cyangwa wajya kuzibona ariko ukayoberwa uko bazikora, nawe ubu ngubu ugiye gutangira ukore content nziza kandi yinjiza amafaranga menshi hano mu Rwanda. Nta muntu numwe wari wakoresha ino content, kandi urabona ko abandi bazikoresha baba bafite views nyinshi na subscribers nyinshi, uretse no kuri YouTube no ku zindi mbuga usanga zino video zikundwa cyane. Rero guys, nimba nawe ushaka kubigira content nawe ugatangira gukorera amafaranga nk'abandi ku mbuga nkoranyambaga, ino video nigucike. Ahubwo mbere yuko dutangira, kanda subscribe, liking ino video, unasharing inshuti zawe, wibuke no gushyira igitekerezo muri comment twavugaho mu yindi video tukaza tugisubiza. Ngiye tugiye kubana, nitwa Shema, mbahaye ikaze, reka dutangire. Okay guys, we icyo ukora uraza ufungure ChatGPT yawe, numara kuyifungura uzukanda hanga ukorera ama research, uzi wandikemo aya magambo. Ano magambo ndiwe ari muri description, nawe nimba ushaka gukora prompting nk'iyo ngiye gukoresha nawe uri buyakoreshe, uzuyihe ChatGPT iri buyiti ku generatingira amafoto dushaka nk'ayanjye. We nawe uri buyiti yasanga muri description ya kopiye, uzuyahe ChatGPT nawe iti guha prompt yawe, uze wandikemo gutya. Numara kubikora gutyo uze uyoherereze, utegerezaho akanya gatoya igusubize. Urabona ko prompt yacu y'amafoto yaduhaye tugiye gukoresha dukora ifoto ari amagambo ni yari buvemo ifoto dukeneye. Turashakamo ifoto y'abana bakoze ubukwe nyine bambaye nk'abageni. Uri buzuhita uyikopiya, numara kuyikopiya uraza usubira inyuma, uze muri Google Chrome yawe, uze hano muri search. Numara kugera muri search uze wandikemo Ideogram AI. Ideogram AI. Numara kubyandikamo uzuhita usacinge, uri buhita scrolling urebe Ideogram AI ni iyi ngiyi. Uhita ukanda kuri iyi ngiyi ndetse kuri murayibona iyi, uyikandeho. Wicyo ukora uri wite uza uhingukire ahantu hameze gutya. Ahangaha mbere yuko ugira ikindi kintu ukora, ubanza gukora sign in with Google, ukabanza ugashyiramo email yawe. Ariko muri no video ntago turi bubikoresha, ahubwo turahita tuza dukande ahangaha kubw'umutekano wa email. Ntago nabishyizemo mureba, uri bubikore nawe ukijya gucreatinga. Uzukanda ahangaha upastingemo ya magambo twakopiye. Ahangaha uri buze uhitamo, uri buze uhitemo resho, nimba ari ya TikTok se cyangwa YouTube Shorts cyangwa uhitamo hano kuri YouTube 16:9. uri biroterwa nuko size iyi foto ushaka iza kubingana. Numara kubikora ikiba gisigaye bituzuga kanda hano hejuru generate. Ahangaha iyo hakanze hariya bahita batangira kugugeneratingira amafoto yawe ukeneye. Utegerezaho akanya gatoya biterwa na internet yawe ukigenda. Ahangaha niho ari buze, urategerezaho. Urabona ko amafoto yacu yatangiye kuza, urabona ko amafoto yacu yarangije gukorwa. Igisigaye ni ukuyakuraho. Wewe uri bukande ku foto imwe ushaka, uzu scrolling, wamaze kuyikandaho uzukande hano hepfo download. Uzukande hano kuri download, ugikandaho automatically irahita yidownloadinga ijye kuri gallery yawe. Urabona ko yabaye downloaded. We icyo ukora ikindi urahita uza hano hejuru nanone muri search. Ukira aho ngaho kuri Google Chrome, uraza hano muri search wandikemo Hiro AI usacinge. Numara gusacinga urahita hitamo iyi ya mbere, iyi ngiyi.
aba ariyo tuhitamo imeze kuriya. Utegerezeho akanya gato, nimara kwisacinga urahita uhinguka ahantu hameze gutya. Wibuke ko n'iyi ngiyi nayo ubanza gushyiramo email mbere y'uko ugira ikindi kintu ukora, ariko tugiye guhita dukanda hano create, hano kuri aka gasaraba k'umweru. Ahangaha niho tugiye gukorera ya foto yacu twa downloadinze ikavamo video. Ahangaha uru rubuga rukora amafoto akavamo video. Uri buze ukande hara drag and drops, uzushyiremo ya foto yawe ushaka guhinduramo video, uzuyishyiremo iyi ngiyi, uzuyikandeho uyishyiremo. Uri butegereza akanya gato uhita uzukanda ahangaha munsi yaho. Ahangaha wandikamo icyo ushaka ko ifoto yawe iza kubikora. Twe tugiye kwandikamo working fashion. Iyo umaze kubyandikamo uhita ugakanda hano create kuri kano kantu ka 30. Iyo umaze kugakandaho ikiba gisigaye ni ukureba aho icyo wa creatinze kiri kugenda kigeze. Uzugakanda ahangaha kuri job in key, kuri kano kantu uragakandaho. Ukigakandaho bahita bakwereka aho video yawe urimo creating ahantu igeze. Ugategerezaho akanya gatoya, ntabwo bijya bitinda, biterwa n'uko internet yawe igenda. Urategerezaho akanya gatoya. Guys, mwibutsa gukanda subscribe nimba ari ubwa mbere ugeze ku ino channel kujya tujye tubana no mu bindi biganiro. Wowe icyo ukora uhita uyikandaho kugira ngo uhite uyishyira kuri gallery yawe. Uraza ugakanda kuri kano kantu ka hepfo, akangaka kanditseho download. Urabona ko video yacu yarangiye, ugakandaho. Iyo umaze kugakanda uhita ugakanda hano with watermark. Iyo kanze remove watermark bahita bakwishyuza. Runo rubuga ntabwo usohoraho video nyinshi, uba wemerewe gusohoraho video nkeya cyane zitarenze byibura nka 20, kuko bahita bakwishyuza. Urabona ko video yacu yabaye downloaded. Guys, mwibutsa yuko nimba ari ubwa mbere ugeze ku ino channel, nyamuneka kanda subscribe, liking ino video, kandi hari n'ikindi gitekerezo wifuza ko twakoraho mu yindi video wacyandika muri comment tukaza tugisubiza mu iyo video. Ngiye mwari kumwe nitwa Shema, naho ubutaha mu yindi video ku muntu we wakoze subscribe, kandi ndabigushimiye cyane.